Sinari ko ahubwo ko ari njye wagukereje. Chéri, usa neza se. Ni ukuri usa neza we. Cyane ukuri. Ngaho ugenda mbanze hinge. Ariko ntutinde chéri. Ndagusanga imbere. Reka ngufashe gukinga tutanatinda. Urabona chéri wanjye yakwemera no tataka igiturage kiri gusa. Ab'iki gihe abana b'iki gihe ntibacyumvira ababyeyi, aho kujya kwiga birirwa aka gatenge wakarebye ese wakakudodesherezamo? Wakakudodesherezamo se utwenda twiza. Ahe uyu se wowe uturutse he? None ukuntu yiciye ifoto kugira ngo nyine twifotoranye. Twagira ngo ubundi uturutse muri iyi nzu ugiye. Witwaga Kozamana. Bikira Mariya w'i Fatima, Kristo no gusa twese dukanuye. Utambwe ko wanjye wagiye guta mu Rwabayanga. Mwibuka amazina ya mama? Ehe, mama witwaga ngo iki? Bamwitaga Mama Keza. Ngaho. Kugira ngo mbwire ntakubonye, ntago nasinzira. Usigaye pe umutima uterera mu kirere. Ni ukuri pe. Ntago nasinzira rwose. Tubanze tuziceke urumva tuzumvishe noneho duhite tuhatwika. Baramubanze muzumve waramuzi. Bana zibageye musumva zisobanura igitekerezo kizima bana. Ahubwo witonde Grafret, ndapfa ubusa. Nawe witonde utapfa ubusa. Ndakubaha ibintu byose nakuba, ariko kuri chéri wanjye witonde. Gusanzwe rero jewe nitwa Sindambiwe Theogene. Okay, surambiwe. Ni Sindambiwe. Akira uzampamagara ati. Have teta have wowe. Morana wishe nguru mutima. Akira uzampamagara ati. Have teta have wowe. Musubiza ibye. Akusinda mu buraya bwawe uzabugezayo koko. Ubu n'uyu uramwadukiriye kano kanya. Abo ufite ntabwo baguhagije. Ese ubonye mugize? Oya ni ukuri sindabisigaho siga teta. Uyu ni icyorezo mu bagore rwose. Umbabarire umwirinde nyaboneka. Muraziranye se? Uyu ntabwo muzi se? No ni umwami w'abagore. Iki ni icyorezo cyateye mu bagore binaha bose ntawe utamuzi. Uramenye niyo business card agwaye ntuyifate. Je nibwo twaduhuye ntabwo nari muzi. Mbabarira have. Ako se Jacques. Ko namusuhuzaga ko ntari nanazi ko munaziranye. Gusuhuza umuntu se nabyo ni icyaha. Ubu rero usuhurisha abantu ama business card ugenda ubahereza ngo niko kubasuhuza. Ese kumusuhuza bigutwaye iki? Cyo kibaye ikibazo koko? Ku buryo uzo ukagaruhuza bingana gutyo. Umva. Ndabona ibyanyu ntabisobanukiwe neza simbizi sibyo harantu naringiye kandi nihutaga please. Ubu rero bageze ngo uyu nguyu yaroroshye. Niko ubu nawe ngo uroroshye. Baba we basuhuza ariko uyu ntabwo bazi ko nawe uragaca mu nkoko ya data we ubwo se ninde ukuyobewe. Kubya byose uriya ni chéri wanjye nawe rero. Uzagufata abandi ko batashye karaba baracyambara icyo nagenda iwanjye ryari. Shaje hari ikintu ushaka kugusaba urakinyemerera? Ni igiki? Urakanyemerera nkakubwira ku kantu ushaka kugusaba? Yeee ndakubwira niba bishobora. Wambabariye ukinginga mama wawe nkaza kwibera hano kwacu turabakire ndakwinginze ze. Babarira. Bazo maze we. Natwe rero kuva papa yapfa atazavaho n'abasore waba se bikakumarira iki? Nta kibazo ubwo mufite mama wanyu. Buriya baca umugani ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu. Umunyingingire twumve ko birakunda sibyo? Nzamubwira numve nzakubwira. Uzabimubwira wumve? Nzapfa kumubwira nyine niba nzakubwira. Reka ndarire ijoro hano, iri joro urare umubwira, mu gitondo urambwira, sibyo? Ariko se ndarara mbimubwira ijoro ryose we? Nyine uragenda ubimubwire, nurangiza umbwire igisubizo wigarukire. Basi reka ndarire ijoro. Yarangiza ubundi uzataye iki gihe ndamubwira cyane asubiza kugeza. Uraba ukoze cyane. Data. Uraba ukoze cyane. Imana ifasha abyemere. Nta kibazo. Ako Jacques, je hari ibintu mwamuvuga njye ntajya numva. Ibiki si biki utumva? Hase mwagiye mureka kwigora mu buzima cyangwa kwinjira mu bintu bitanabareba. Gute se gute ahubwo ko ari wowe ufunze. None se reka nkubwire. Uriya mukobwa uba wagize umuntu wahaye cyane, ugasanga wakajije ibintu. Wewe wamumenye utari kubundi. Wamumenye ute? Nyamara reka nkubwire, nawe mu minsi mikeya ndabona uraza kumera nk'uri kugera ikirenge mu cyanjye nyamara. Bimwe byawe nyine na bwa buraya bwa mukanya se sinkubonye urimo kugenda umuhunahunaho. Umva sindambi. None se ushaka kuvuga iki? Witonde kuri sheri wanjye urawo wabunzagaho ubu business kandi ni sheri wanjye. Tutazapfuza. Urantangaje nawe. Yewe ereze ko nabonye nawe yasamye meza ari aho ngaho ari hanze ari biri hanze. Ubwo nawe uraho rero ngo ufite amasheri. Yewe. Cyangwa reka nkwibwire uzashaka nk'ukuntu wamuteraho nk'icyapa kizajya kigaragaza ko wenda wandikaho Jacques mu gahanga ke, kugira ngo bizajye bigara kurya mbese umuntu najya munyura impande ajya mugendera kure. None se n'ubundi nabonye nawe ari hanze n'ubundi. Umva nshuti yanjye, umva turapfa ubusa, umva nkubwire. Turapfa ubusa. Umva gato nkubwire, ariko sinkubaha, ndakubaha nk'umuntu nduta nka mukuru wanjye, sibyo? Ariko nutitonda uriya mukobwa uzamukuraho imbwa yiruka. Akashaje kure. Ese ubu nkawe uba wikanze hano muri toilette binjira badakomanze winjira uko ubonye kose? Sister mwiriwe. Babara sister ntabwo nabishaka maze kurugi rufunguka pe. Koze ku rugi rutarufunguka se uri kubona hano winjira ari kwanjye? Sister nanjye mfite ikibazo gikomeye pe. Maze yegereye nshakisha ubundi ariko naramubuze. Abasazi baransetsa rwose. Icyo mbona cyo ukwiye kugenda ugashaka itoroshi ukagenda umurika ukareba ko uwo muntu wamubona, kuko ndabona nta n'amaso ufite, ntabwo ubasha kureba. Ndareba ariko pe. Iki kibazo ni impuhwe nacyo, ariko nta kibazo kimwe kirimo pe. Bombwire niba rero uzi kureba uriya muryango neza uko wawinjiyemo aba ari nako usohoka. Uri kumva nta mwanya mfite wo kwangiza hejuru y'umuntu nkawe. Basi wanyemera nkakurangisha. Ako wa mugabo urashaka iki? Ve. Nibiki? Welcome. Charari. Charwari asigira. Iki gihe uba uri kunuka n'inzoga. Inzoga se zumvise he? We ntabwo uri kuziyumva hose. Nta nzoga nanyweye. Kiva wabaye. Nabaye nte se? Ubwo si kumva utanasinze. Ase ubundi unyicaje hasi nakoze iki? Ibibazo dufite ntabwo biduhagije. Ndi kukubaza aho iki gihe uvuye. Nsakuze. Ariko ibi wabaye gute? Ako se umugabo we ntabwo nibyo nakubwiye ntabwo wabyumvishe. Se sister, aha ni wawe. Kandi ndabona udashaka kumva. Umva ndavuze ngo nsohokera muri ino nzu, uri kumva? Uko waje aba ari nako usubirayo. Sampara ukanyumva be. Nk'umukobwa mwiza. Hey! Ngo iki ngo be? Ariko ubutekamutwe bw'abasore b'iki gihe narabumenye, nakundana burambiwe, uri kumva? Be. Gusa neza. Ariko ubundi urashaka iki? Banza ubwire ikintu ushaka kikugenza ubundi ubone kugenda. Umuntu yende kurangisha pe. Umva nkubwire rero wa mugabo. Icyo nshaka ni uko usubira inyuma ukareba umuryango wajemo akaba usohokeramo. Ese ubwo uzi neza we ko ntakuzi? Ariko ivi koko urabona utananiranye? Nananirana gute ariko? Urananiranye, nyoko arananiranye. Ubu urabona urugo mutarutera umwaka mwebwe? Umwaka wowe se nturutera umwaka? Njye ndutera umwaka. Ariko Ive urananiranye, nyamara ushatse wakwisubiraho. Urumva? Ushatse wakwisubiraho. Buri kanya ni mu ngendo. Mu rugo vuba. Jya gukora imirimo wamugingaho. Toka. Nzakuvuna. Amukaritasi. Ikigoryi gusa. Kuba by'iki gihe. Gusa be wagiye uha abana agaciro byose tukanaganira. Sibyo? Akumva nkubwire. Ndagira ngo wibagirwe neza mu mutwe wawe. Iryo zina sinongere kuryumva hano. Uri kunyumva? Nta soni. Sohokera hano. Ndavuze ngo genda. Ariko wanyumva pe usa neza. Si umuntu mwiza nkaho usa gutyo basi ararakara. Ntagombye kurakara. Hamagara polisi. Ndakuzi neza umva ndavuze ngo sohokera ahangaha. Bizakunika imitwe. Sohoka hariya aho winjiriye. Ntabwo uri kuhabona? Gira vuba he umva nkubwize ukuri. Urashaka kumbona? Umva I will skin you alive. Niba mumbuye amaso ngasanga utarasohoka hano hantu. Umva uretse uraza kubona ibara rya teta rya nyaryo. Ndavuze ngo sohoka aho ngaho. Nta soni. Ngiye kubabaje. Uzakwica umunsi w'abantu gusa. Mwiriwe wa musore we? Niriwe. Ngwino nkubwire. Ese ko mbona ufite agahinda? Wagize ikibazo cy'umeze sawa? Reka mubyeyi. Ibyo abakobwa ndabirambiwe, ibyo abakobwa mbivuyemo mu buzima bwanjye bwose. Yewe yavuge, ndabiretse ndazirutse. Ni igihugu cy'igikara cyakije hano cyataye umutwe abanyamukiza hano kiri kujya. Mbambara rwose winyibutsa bariya bahungu rwose. Usanga bamwe ni abagabo abandi ngo bafite abashiri, mbese nanjye bakajya bakandindagiza mvuga ngo banyitayeho ngo ninjye dukundana ngo gusa nibo bagutesheje umutwe rwose akigana n'abari n'ukuri abantu bajya Ndetse ko reka ngo dusukura abahungu bose maje kumva bangiza. Bose maje kubona ko ari kimwe. Ari abasazi, yewe nabo nitaga abazima nasanze nta kigenda. Mbese sinzi nshaka kuzongera kwiteza imbere. Areke nyine cyangwa uzareke iminsi ubwo mu rwego rwo guhangayitse nawe basore. Ngo urakaye mba nawe ntunshinge ukumva. Kwanza yituze imbere. Sinzi zaturutse. Wowe se waturutse iya? Ese uyu mukobwa we hari aho waba waramubonye? Uyu nguyu reba neza. Uyu itegereze undebere ko hari aho. Nigeze mbona. Ko ndeba suhise ukonje ahubwo nkaho waba umuzi. Aho nigeze mbona yewe simbikubwiye se ngo ntaho nigeze mbona. Ntaho yari kwitegereze neza ko ndeba ufite. Aho yewe ntaho nigeze mbona. Umva musore. Urimo urantesha umwanya. Oya wokabye. Umva. Ariko noneho abasore b'iyi minsi nabo nanjye ntabwo norohewe n'ukuri pe. Abo mbajije bose. None se koko mu by'ukuri icyo kibazo uhorana ukimaranye igihe kinini. Ni icyavuba. Icyo kibazo kimeze gute kuko ngo uzagufashe base kugikemura? Sindambe. Uriya afite ikibazo gikomeye maranye igihe nuko nanze kubikubwira. Kimeze giteye gite? Nabuze umwana mbimaranye igihe rwose, ni ikibazo cyanzengereje. Nabuze umwana nanze kubikubwira ariko wumve ko ari ikibazo kiremeye. Nabuze umwana? Sakagara. Sindambe. Nataye umutwe naramushakishije ntawe ntakubise. Nibyo? Wumve ko ni ikibazo kindemereye cyandenze. Sindagufasha ikira. Numva nanjye ibyo bintu bikomeye. None se umwana hajya angana iki? Ubundi ufite byibuze ni ufite nk'agafoto se ke wanyereka? Hari undi uzi ko n'undi mudamu twigeze guhura ahantu mu nzira, nuko nawe akanza akanyereka ifoto y'umwana ariko nawe uri kurangisha umwana, ariko we nasanze ashaje anduta, ahubwo yamwitaga umwana ariko nsanga ahubwo aranduta ngo ni umwana. Oya Sindambe, bivuga gutyo wagombaga kumwumva rwose kuko nawe ni umwana we. Wivuga gutyo rero ntabwo ari kumukereza nk'uko ndi kumva uri kubivuga. Umwana w'umuntu arakomeye Sindambe. Habaye turapfuye. Habaye we turapfuye we. Suvuye ko uje wahagiye ikintu cyanakurenze. Turapfuye. Shansobanurire. Shake turapfuye. Pera. Mafasha kana banza wumve. Mwene mu makeza. Ari mashakisha keza yasaze yasizoye turapfuye we. Ntabwo nzi amahirwe yanjye nge ntabwo nzi. We byasambana rya ubwo ngiye kugukoraho. Ntabwo banzi. Nose muhuriye. Muhuriye mu nzira. Muhuriye mu nzira. Cyangwa byakunda urabizamo wowe kuko ubwo niba ariho wabaga urabizamo. Nge ntabwo banze niyo mahirwe yanjye mfite na se ntabwo yaranze ubugereka. Yasaze. Afite amafoto yasaze ari mu nzira. Nakubwiye byagendagenda ryawe kandi ubwana nakubonye. Undi wagiye uguma turavuganye. Muranavuganye? Izina ry'Imana turavuganye pe. Akubaza iki? Nyina Mana nyagasani. Nyina nimbaze bya keza pe. Ariko nibirebe. Mbese arabizi ko muziranye? Mbese ntabwo mubaje niba keza abi wabo? Shambwira mwana. Ibyo bintu wabibaza. Nimba umubyeyi yarabuze umwana ibyo bintu wabibaza. Ubu se yaba ari we akajya kumushakisha. Bayavuga numva ari ibibazo mwa. Sha amaso bitoroshye. Amazi kunywa ndumye pe. Ndumye Yesu Kristo mwami we. Ndumye pe. Kandi uhora unciza ubusambanyi ariko ndabona ari wowe ugiye gukoraho cyane. Buriya rero nuko utabizi. Namuteze amatwi pe. Ntako ntagize ngo njye mutega amatwi pe. Rwose nkamwumva. Ariko rero nabonaga naniza cyane akangura. Kandi rero nta n'ubwiza nabonaga afite ko atari mwiza se nkawe. Ntago ari mwiza nkawe rwose ino sura yawe kuko ugira ngo yayi ntago yagera kuri iyi sura yawe rwose. Sindambe. Nuko ntago aka gasura kawe rwose umva. Umva Sindambe. Ntabwo mwagereka. Sindambe. Ariko kuri kunkorakora ntabwo ureba ko turi mu nzira. Turi ku gipangu n'inzira ku ruhande. Ariko ke uruzi n'ibindi. Hari ikintu nshaka kumfasha. Nicyo ushaka ngufasha teta? Mama agomba gupfa. Kandi niwe ugomba kumwica. Toka satani mu izina rya Yesu. Wasaze cyangwa uriho urarota? Utangiye kubyimba? Waje umeze hano nk'imbwa ije kwiba amamesa none utangiye ubyimba imbere yanjye wivugira ibyo ushaka. Umva nkubwire rero, cunga sana wowe bitabaye ibyo ngibyo. Ni wowe uzagenda mbere ye. Uri kumva? No sense. Ugomba kumwica.